Ubundi Unatubaze mu rugo ariko, unatubaze mu rugo. Mwese hasi mwambwa. Taka. Mwandazwa nta soni, nta soni. Mwese hasi mwandigira. Nko murankora ngo ntintuze. Nta soni. Uyu mukobwa niwe yibwiriye se wiwe nguti: "Papa, wewe ntabwo wigeze umbyara, urumva? Ntabwo wigeze umbyara, papa." Aba bahungu aba ngaba nibo basangiye kwiba. Ubundi nasanze barimo baragabura ngo umwe wese ngo ni kabiri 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 kabiri, ngo nimba twaye 10,000, ngo nanjye ni 10,000, ni 10,000. Bisigura n'uyu mukobwa nawe ni umujura muri bo. Bo ubu shaka kumenya ikibazo cye. Ise w'umwana ninde muri mwebwe? N'uyu nguyu Bizimana. Niwe se w'umwana? Oya, ni pucuri. Umusigarane niwe wabiteye. Muratanga indezo mwangegira mwe. Muratanga indezo. Ubundi kubita. Muratanga kubita. Yesu we, Yesu! Mutugu, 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 mutugu! Yesu we, mutugu, ntaducice, ntaducice abangaba, ntaducice! Yesu we, Yesu! Telefone murabizi ko ndayifise. Mubanze mutuze gatoya, ibyo twaganiriye n'ibijya nyene. Kameramana, ibintu byo kudakuraho kamera jewe ndavyanse. Reka mbanze, iki ni ikiganiro kindi tujye tubanze dukorane nkuko nanjye navyemeye, nkuko namwe mwavyemeye. Reka nihere ikaze mwebwe mwabantu mukurikiye Mugisha TV Show, maze mumve ibintu tugiye kuvuga. Murabizi ko muri kumwe na Intwari Didier cyangwa nyito homba homba ku wahomvye yahombye nyina. Mukomeze mukore subscribe, kuko bino bintu nemeye ntabwo nari nabigize iki, ntabwo nari nabyemeye ariko nemera ko ndaritangiye, wowe cameraman yambere uyu mwana mubi yanse kuza kunkiza. Ubwo ngubwo je ndababwiza ukuri, si telefone mushaka? Ibyo dushaka. Aka amafaranga umusaza murayamwohereza, ntabwo muyamwoherereza? Muramuha icya kabiri cyangwa ntabwo? Ikibazo cyawe ni icyo ndumva. Noneho ndababwiza ukuri. Nakubwiye ko Pucuri nagenda ndaguha 10,000 byawe. Noneho muzi n'amakuru, nta n'igiceri na kimwe ndi bubahe, nta na telefone ndi bubahe. Ibyo twaganiye byose kwari ukugira ngo nduhuke. Noneho ubu ngubu ndi tayari, mushaka mukora icyo mushaka. Mushaka mukora icyo mushaka, ndi tayari. Je ndi tayari, ndi tayari, mushaka mukora icyo mushaka. Aha ni mu mudugudu wanjye ko mwateye ikibazo? Musa, umva. Ya, ikibazo. Habaye iki? Niki? Ariko se ushaka iki? Ushaka kumenya iki Umudugudu cyabaye? atagukubita atagufunga. Iki cyabaye? Aba ndabwira telefone bashaka kuyiba umusaza, kandi telefone ari y'umusaza yayiguriye, ari yavugana n'abantu biwe. Mbere na mbere telefone iri? Telefone ndayifise. Kamerama, kamerama, mfasha umumpere telefone n'umuntu. Uramfasha, uramfasha, uramfasha. Telefone ngi yimpere, ma telefone. Have ndayizana, have ndayizana, have ndayizana. Kamerama, ma telefone, ma telefone. Bajya vuba vuba, kamerama. Ubundi ikintu cyose akira, akira telefone ngiyi. Isi yo telefone muri gupfa mwese. Telefone ko ni iyanjye. Telefone, have ndabwira ukuntu bimeze, have ndabwira ukuntu bimeze. Afite amafaranga yawe. Ibyangombwa byose. Oya. Na password. Nyumva gatoya, nyumva gatoya, ndabwira ukuntu ibintu byagenze. N'umunyamakuru. Nyumva gatoya ukuntu ndabwira ukuntu ibintu byagenze. Aba ndabwira ukuntu ibintu byagenze. Byagenze se kugira Aba basore b'abajene, kubera imbaraga zabo, bafashe umusaza bamwiba telefone, bagenda kuyigurisha. Bakimara kuja kuyigurisha, jewe tubazananye n'umusaza ashaka kuzana imbaraga, ndabakura telefone mu mufuko, ndababwira ati: "Telefone ndayitwaye, mutazanye Batari telefone kukubeshya, yindi." ntabwo Urumva? Ikirego cyanjye. Mutazanye telefone yindi, ntabwo ndibahera iyi ngiyi. Nafashe iyi ngiyi, niyo mpamvu turimo turagwana dupfa iyi ngiyi. Iyi ngiyi ni iyabo, ariko natwe twashaka bazane telefone y'umusaza. Urakoze. Uyu musaza muramuzi cyangwa ntabwo mumuzi? Mwese muri uyu musaza muramuzi cyangwa ntabwo mumuzi? Ni uyu musaza. Oh, na nyine uramuzi cyangwa ntabwo umuzi? Uyu musaza, reka mbasobanurire. Uyu musaza yashoboye ko uyu nguyu niwe wamubye telefone. Ndashaka, uyu musaza uramuzi cyangwa ntabwo umuzi? Njye nigeze nyikwambura ko ushaka kubana igisambo se nk'iki bagifashe. Icyo wafatanyaga n'abarwana, hagarara hano. Mwe muhagaze aha ngaha, ndashaka kumenya nyiri telefone ninde. Telefone ni iyanjye. Serial number yayo ni iyihe? Ndayizi. Muze saba wambwiraga. Ni aba ngaba. Guhera Ngeze uyu ndimo. munsi, ndashaka kugira ngo ibintu byose mwakoze, ibyaha byose mwakoze, umusaza yambwiye kuva kuri 1 kugera ku 100. Tumaze iminsi Mugiye kubizira. Se kutumva ko yaba yanatubeshyeye. Yababeshyeye. Wajya ukomeza urusyo n'ingasire. Yatanze ibimenyetso bifatika, shaka mume namwe ibyanyu bifatika. Mwebwe murafata umuntu kubera ko afite intege nkeya, mwamwiboneye, mubona ko wenda kambanirana. kubera imyaka afite, mugatinyuka mukamwaka telefone yiwe, nta soni? Ako ntabwo njye wayimwatse n'ubwo uri kumbura. Izo ngeso nizo zishaka guca rero. Ngo niwe wayimwibye. Muze tujye kure by'umudugudu. Ndabwira jewe, ikintu cya mbere dushaka dukemure, wenda niyo baba baretse, ahubwo tubanze dukemure ibibazo byabaye. Ese ubundi jewe bahohoteye ubuzima bwanje? Ariko se wazi? Urumva nanjye ntanga ikirego, reka najye ntimwankubise. Niba wakomeretse nawe urajya kuvuzwa. Ikindi nacyo, ko tugende tuganira buke buke buke, tugende tuganira kugira ibintu tubikemura. Twavuze ngo nimba bemeye gutanga telefone y'uyu musaza, bayimuhereze, tubasubize telefone yabo, duhane fair play, ibibazo birangire. Ikibazo si cyo mu ntuzeye. N'amatelefone kandi ari iyanjye, ahubwo uwayimwibye ni uyu nguyu. Ndumva wanangiye. Yakumvikanye Iyi n'uyu nguyu. telefone uremera kwiha nyirayo cyangwa ntayo wemera kumuha? Hatanze telefone. Rega muyobo, hari ibibazo byinshi naho uriko ntuzanya na ntuza twa tutagusiguriye, nawe uriko agenda ubifatiranya. Mutwihanganire, aba bahungu, uyu nguyu n'uyu, uyu yateye inda umukobwa w'uyu nguyu. Ndabivuga nk'uko umusaza ngo yasa kubyivugira. Ariko baramufasha. Ni wowe. Ntabyo nzi, zose nzi ibyo ngibyo nibyo umusaza yambwiye, nabyivugira undi musaza mu inkuru yanjye yose kugira ngo ntuzenya. Mba muyobora nka gusobanura ukuntu gahunda zimeze. Njyewe umukobwa w'iwanjye maze iminsi ndwana nawe, amazi si wa mukobwa we ushobora kunyereka se w'umwana? Arambwira ati: "Papa, tuzaze njye kuhakwereka, kuko n'ubundi guhora ntwana nawe nta kintu naba bimariye." Turazamuka, agenda agiye kunyereka abamuteye inda. Tukimara kuhagera arakomanga, ndanababona. Mu gusohoka ibintu bankoreye ni amateka. Ibyo nibyo ndaca rero. Tumaze Ibyo nibyo iminsi ntashaka twiruka mu mudugudu bashakira wanjye. Telefone yanjye dore ibitako ryaravunitse baramuta, ariko iki ngiki cyo Gusohoka njye wibasiye. Niwe bavuze, buretse gato. Uzi ko mugiye kumuhotera Kandi njyewe. akamubwira. Buretse gato. Ibyo nushaka ubigabanye kuko nta Ese muze, uyu si umukwe wawe? Tega amatwi. Buretse gato. Umukwe ni wowe. Wongera kunshinga. Bari nkarabwira umuyobozi. Jewe ikintu cya mbere kibaho, mwampemukiriye umwana nkamutera inda. Berega abana. Unatubaze mu rugo, ariko unatubaze mu rugo. Mwese hasi mwambwa paka mwanjajwa, nta soni, mwese hasi mwanjegera. Harimo nko murankora ngo ntintuze. Nta soni. Hako zibaho Nta ngaho. wigenda nk'uku nguku. Sinkavuge ngo mvugiremo. Ko ni Wanjegera. wamuteye. Toka, ndavuga mukamvugiramo, nta n'isoni. Ubundi ubu mwakubaha umusaza gute ngiye mutanyubaha? Ndi umuyobozi wanyu mwitoreye, nta soni. Shaka kumenya ikibazo cye, ise w'umwana ninde muri mwebwe? N'uyu nguyu Bizimana. Ni we se w'umwana? Oya, ni Pucuri, singuhise mukwe we wamubajije. Bampa inkoni, bampa inkoni. Kudahana imbwa byorora imisega. Bampa inkoni. Ubu bayogoje Nta soni. abana bacu. Reka nkubwire. Ubu uyu musaza Reka nkubwire. akunda Mudugu, reka nkubwire, mudugu, reka nkubwire. Buretse gato, buretse gato. Agize kuba abyaye umwana, namwe ati: "Tweka tumutere inda." Nyuma yo kubura agatelefone byibura yishumbushije nakatereka tugatwara. Barakirukankana. Uyu musaza murapfa iki? Nkubwire. Wagira ko umusambo. Ikigeragezo cy'uyu musaza cyabaye mwebwe nyine. Umwana nutangiye no kuba telefone yiwe. Subiranamo mwanjazwa. Mugume aho ngaho. Nkeneye ukuri hagati yanyu, nkeneye ukuri hagati yanyu vuba, nkeneye ukuri hagati yanyu Yose njyewe. Mudugudu, nubwo ngiye muri kundenganya, uyu nguyu niwe wabanje bwa mbere. Urumva? Abanza kugira ute? Yabanje kugira ute kwinjira mu nzu? Si wowe. Ubu nandi kuvuga kuri ngo ariwe wabanje kuryamana n'umukobwa bwa mbere. Ariko uburenganzira bw'umwana murabuzi ubundi? Nese umuntu yajyamanye umukobwa bwa mbere ahita amutenda, cyangwa we wa kabiri niwe wamuteye inda? Ibyo wowe ubimenya ute? Ngaho. Wowe ubimenya ute? Wowe ubimenya ute? Ngiye kuba nambaye agakingirizo nawe kuyimutera gute? Guhera nonaha telefone ndayishaka hano. Uwo mubyeyi indezo ye mukandika kandi mugasinya. Undi musaza w'umukobwa wari he? Nonaha. Zibaho ngaho. Uyu nta mukobwa wari he? Nonaha. Washaka umukobwa akaza ngaha. Nonaha njye nyine. Washaka umukobwa akaza Mukandika ngaha. mugasinya, buri kwezi indezo y'umwana ikaboneka. Kose mudugudu. Nawe nubwo uri umuyobozi, reka tuzi uburenganzira. Ako se kuki uri kudukubita? Wowe se kuki uri kudukubita ubundi? Twese Kuki uri kudukubita ubundi? Twafatanije. Ibintu ni bibiri, mugomba kumvikana mwebwe. Mujya guhura n'uriya mukobwa mwagiranye ubwumvikane, mujya mu buriri bumwe, kandi uburiri bwemerewe umugabo umwe n'umugore umwe. Ndabyemera. Uretse ziba uri kumva. Ubu none tuvugana, mu gihe tutarajya gukoresha DNA ngo tumenye umwana ni uwande. Yarakuze. Ziba uwakuze se nta maraso agira cyangwa nta misokoro agira mu magufwa anjajwawe. Guhera uyu munsi, igihe tutarabona ikimenyetso cyemeza se w'umwana na nyina w'umwana, uwo bahuza, murandika musinye. Umukobwa wanjye namuzanye. Aba ngaba bose bagomba. Ni wowe? Ni njye. Ni wowe bahohotesha? Ni njyewe, dore n'umwana nguyu. Mbega akana Papa keza. yirirwa anyirukana. Kamerama, uramenya ntushyire umwana kuri kamera, uramenya ntushyire umwana kuri kamera. Nta Ntibyemewe. soni. Mwandike musinye mwese. Ako ngiye ngo muri murandenga. Urandika cyangwa ntabwo wandika? Nicyo shaka kumenya. Sha hatajya no guhungabanya, sha uhagaze ku ruhande gato. Ikibazo cyo turaje tugikurikirane. Uramenya uwo mwana ntumushyire muri kamera. Turaje tugikurikirane n'icyo Mbivuga. ubuyobozi bubereye. Mbivuga se yaguteye Nimwe mbwira mwanjije, ndashaka kumenya ubundi nimbwa. Murajya he? Ndaba Reka musobanurire. Ndabashwanya. Reka musobanurire rwose. Njye nta mikino. Reka kudukubita. Igihugu kidahana imbwa cyorora imisega. Ndashaka kumenya ibyo mbabwira murabikurikiza, ntabyo mukurikiza. Nese ushaka kudukubita, turakuzi. Ndashaka kumenya. Urahaguruka ndayacamo, dore ko nta n'umufu wo mu isombe wakuvamo wa muginga we. Umva, okay. Iki gifite n'ubwoba. Ndashaka kumenya, muremera kujya mutanga indezo? Eh. Azajya ayitanga. Niba tunzwe akazi Azajya ayitanga mu Uburyo bizabonekamo n'ibindeba. Yatangiye kuyitanga. Yatangiye kuyitanga. Babwira ngo ni abakirenga iki gipangu ni icyabo. Ayiwe, izi ngegera. Ibyo bagushukishije. Ngewe se wabikubwiye? None ndebera. Ntabwo ari Bombi ni abajura. Ntabwo ari njye Bagatuma wabimbwiye. data Turiza, anyirukana bamwiba wasubijwe. telefone. Wowe wasubijwe, ndapfaga kuhagera gusa. Ndashaka kumenya muratanga cyane Aba bari kukugeza ku Mudugu arayitanga. Reka tubigere mu ntuze. Reka tubitware neza. Muratanga indezo cyane. Ewe wateze tango wagamye kwambanga. Iki ndaguhuragura. Nshaka kumenya muratanga indezo Nteka abantu. Uyu musaza afite umwanya wo kugerwa. Nirwa nirukanka. Kaniyemera ibinyabwoba gusa. Wamamagaraga sinkimubona kubera mwebwe mwabisaba. Wabyemeye tutarakwita ubu telefone yawe ubu yaboneka. Musubire mu ngwanya kuri telefone, musubire mu ngwanya. Musubire mu ngwanya. Telefone ubu ngubu ndayifite telefone. Ubu tugeze ku ndezo. Shaka ikibazo cy'indezo gikemuke. Telefone yanjye ndayibonye nta ribi. Nicyo kintu cyari Ikibazo kimbabaje. cy'indezo tukivugeho nacyo. Muratanga indezo cyane ayo mutanga. Ahubwo ko ntari nayemera ahubwo Wamubwiye bura kumubwira. Ndego barayita. Wewe wambaye kare wamutenda bwa mbere se wabivuze. Kare mwamaze kuryama no baryamanye bwa mbere. Wowe wagize ute? Njyewe se Mwege mwarakezanyije se? Ura n'umuziki waryaga. Nani mundagira. Wagira gute? Cyakora Bamwumvishije. Ndabizi. Bamwumvishije. Ndabizi. Ibi bintu byamaze abana bacu. Ndabizi. Ntuyu wamumaze. Abantu b'abandi barababaza. Ndabizi. Oya buretse kudukubita muyobozi. Reka buretse kudukubita. Buretse kudukubita. Kandi musigarane niwe wabiteye. Muratanga indezo mwangegera mwe. Muratanga ubundi kubita. Muratanga Kubita. Ese ubundi kuri ko bitangiye nyine kandi Muratanga indezo. ari se wamuteye inda se. Muratanga indezo mwangegera mwe. Muratanga indezo. Muze Yabyemera arayitanga. Arayitanga. Iki cyo ni nacyo kitumva. Iki ni kinumva cyo Kubita kubita kubita. Ufatire n'iki. Wowe niwe wakugoye cyane. Kubita yego aho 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 Ntabwo tuzongera. Ntabwo tuzongera. Reka twumvikane. Reka twumvikane. Reka twumvikane. Ashaka ngahe? Ashaka ngahe? Barimo barumva. Reka twumvikane. Ashaka ngahe? Ashaka ngahera. Nese uri ko muri kudukubita ashaka ngahe? Dore muciye igise bashaka ngahe? Umva ikintu nkeneye. Urabona papa yaranyirukanye. Sibyo? Nakubwiye Nkeneye aho kuba. Ibyo gutuma Umukobwa nawe muze mumwumviriza. Ubushize nawe ni njyagiye umukobwa nawe ubushize twaraganiriye. Jewe ntawe mbera. Jewe ntawe mbera. Jewe ntawe mbera. Reka duce ntuzanye ubushize. Tuba tuza kubafata twasanze bari gusangira amatabi, bari gusangira n'inzoga. Urumva? Bari gusangira amatabi n'uyu mukobwa. Uyu mukobwa niwe yibwiriye se wiwe nguti. Papa wewe ntabwo wigeze umbyara. Urumva? Ntabwo wigeze umbyara papa. Abahungu abangabo niyo basangiye kwiba bundi nasanze barimo baragabura ngo umwe wese ngo ni kabiri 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 kabiri. Ngo nimwe twa 10,000 ngo nanjye ni 10,000 ni 10,000. Bisigura n'uyu mukobwa nawe ni umujura muri bo. Bo ubu tugiye gukora ikintu cyitwa gutorera. Siba wowe nta burenganzira. Kose kuri ko ngo bitangira nakoze. Ni nta burenganzira. Ese nagoraka. Ariko ubundi we Musaba. Mwebwe mufite uburenganzira bwo kuvuga. Yakoze uyu ndabona ari buvugisha ukuri amaherezo. Genda avugisha ukuri byose ubwoba njye mfite ngenda avugisha ukuri. Uva nkubwire. Muze. Umwana wanjye ntabwo. Ntibamugaye ngo mbafashe. Ubu rero ikintu kigiye kurwana nacyo ni uburenganzira bw'umwana. Sibyo munyamakuru. Nibyo nabyo nibyo dushaka. Mbere na mbere yo ni uburenganzira. Telefone y'umusaza yabonetse. Yego. Icyo dukeneye kindi ni uko abajura bashyikirizwa inzego zireba. Niko bimeze. Umwana akabona uburenganzira bwe. Cyangwa mo kimwe bakemera ko ntabwo tubikeneye. Bagomba gufasha nyina w'umwana. Kandi bakabyandika bakabisinyira tugatereshaho na kashe. Yes. Umuyobozi wacu ibyo nibatabyemera. Uvuze neza rwose. Ibyo nibatabyemera abantu bagomba kudufasha mu bibazo. Abantu nk'aba ngaba koko. Si wafashe mukaniko. Si wafashe mukaniko. Kabiri gatatu mu rugo rw'umugabo buri munsi. Simwigize bandizi uyu mujyi. Simwigize amabandi y'uyu mujyi. Ahubwo byose reka muhangane n'ababijejwe. Cyane ntabwo twahangane, reka muhangane n'ababijejwe. Byose mwakabikize kuko reka nkubwire. Nijye mvugisha ukuri muyobozi. Aha. Wahise nkavuga. Tubwira icyo mugamije. Se kureka nkunda. Ceceka. Njye nta kintu ngamije, ahubwo ukigamije n'uyu nguyu. Uko niko kuri. Nyine ukuri nagiye kubabwira ko uyu nguyu baryamanye ari we wabanjije amaze kubanza. Na telefone yiwe yayibye n'umusaza niwe wayimucapuye. None ninde wagiye kuyigurisha? Si n'uyu nguyu. Mukanga no kumuha 5 ngo ngere 5 rwanaga baguhaga 5 n'indeso baguhaga. Wahamye hamwe Urumva kino gihwi. Semba nagiye kuyigurisha nayigurisha nyikuye he? Wayimaye se uyu nguyu? Ubundi wakura umwana muri kamera ukagenda inyuma ya kamera. Uyu mwana Kuba umwana wawe umushyira ntibyemewe gushyira umwana muri kamera, ntukamushyire muri kamera. Reka tuba dukemure bino bintu. Turagufa ibi ubundi ibi nibyo tudashaka mu gihugu cyacu. Wate nka nyaraza. Kanyari cyo Munyara. Munyara bashaka kongera kwirukanka bya bintu byawe. Kandi Ya musaza yabonye imbaraga yabonye. uzi ibintu bankoreye. Musaza se yabura kutemera yabonye agahinda nagize. Kare kose kutabikoraga nuko wabonye mudugudu. Nabonye umuyobozi wacu twitoreye ugomba gukemura ibibazo Yego byacu. rata. Yego. Nta soni. Abayobozi beza nk'aba ubundi nkamwe koko. Mwe wongera kuncika. Numvaga ari ibintu kamera. Kubita mu matwi. Kwihanira Kubita n'icyaha. amatwi musaza. Bireba abayobozi. Barambabaje nta makuru ufitiye aba bantu. Turabyikorera. Abo urabazi Waguze indi? Si ukuba hano. Babarira. Waguze indi? Kubita musaza kubita. Mubabarire bareke. Nta soni sha. Ubakubise wabica abangaba. Ubakubise aba wabica. Ngegera Musaza yabonye akabaraga musaza yabonye akabaraga. Mwandenganiye cyane Umunyamakuru. Mudugu, dore ka kantu kawe dore pucura agafite. Umva munyamakuru rero. Munyamakuru tushaka ko dukora iki kintu kandi gifatika. Sibyo? Tugiye kureba igisubizo aha ngaha. Urumva dukeneye aba bantu ni abajura koko. Kubita. Mudugudu wiba. Kubita ibinyagera kubita. Ni wowe nguwo wiba mudugudu. Kubita uriba wowe fata uwo nagucike nabacike. Kubita inyagera ari he? Ari ngwino sha ngwino hariya. Uri ngwino hariya. Ngwino. Nangiye kureba iri gusona. Nangiye kureba iri gusona telefone ntago narigiye kuyikwiba. Nese Uzi ko gifite imikino, uzi ko gifite imiteto. Uzi ko gifite imiteto. Ntago nayimwiba. Uhanganye nabyo No kuri kwima ntago nayimwiba. Ntago nayimwiba no kuri kwima. Nangiye kureba iri gusona. Umusaza se yanakwibye mureba ngerega muri murandenganya mwanze kumva ukuri kwanjye. Abajura biba umuntu bari no kuba. Abana bafise ubuhanga no mu bujura aho. Niwe mu bujura bwagira ngo ni ubuhanga nta nubwo ari Nguyu se nta soni. Rega mudugudu uyu mungu bizimana n'umuryango avukamo n'abajura gusa. Tugiye gufata umwanzuro. Umwanzuro uravuga ngo ni 100,000 tugomba gutegurira uriya mwana bya buri kwezi. Muzabibona cyangwa ntabyo muzabona? 100,000 bizaboneka by'ukwezi se 50 50. Yego. Azaboneka. Mudugudu nawe urimo uraturenganya kuri amana nimba yarabyawe ukaba ushaka kumudufatanya ni insina by'amagambo. Umva reka mbabwire nukuri. Bawegere umwana hano ngiye ikinda guhamagara ngo umwana. Reka mureke twumvikane muyobozi. Mwicare mwese. Mwicare mwangegera. Icara. Ntabwo ushaka kwicara se nyavuna. Kubita. Iseka ari igisambo cy'umuvuzi kugisuzugura. Kubita. Ariko byose nkubwira ni we gatera. Ndashaka kumenya ayo mafaranga azabona cyangwa ntabwo azabona. Azayabona mudugu. Wowe ntabwo urimo. Wowe ntabwo urimo. Urambaye nta munwa mfite. Mudugu ave nkwereke. Tubakure ngaha anya. Nimba hari ubuyobozi bukuru canke nimba hari ntuza tubatore ku ntuze. Ni ugukora raporo. Ni ugukora raporo. Ariko tubashikirize bako sinana kunjana mu kazi niuzi kuntu bibugenze. Niuzi kuntu bitwara. Twashyikira inzego zidukuriye. Nimwe niuzi kuntu Niba mutabyumva. Wewe ko ndabona imenga yacyafise ibintu by'imiteto. Mupfundikane sha. Mwanjye. Macyafite ibintu by'imiteto. Baracyateta. Baracyafite guteta. Yewe mfite umwanya wo gutetana namwe mwangegeramo. Mfite umwanya wo guteta. Yesu, Mudugu. Yesu we. Mudugu ntaducike. Abangaba ntaducike. Yesu we. Kamerama. Aho kamerama uri mu bicu ubundi aya makuru ari nkwiye gucika uri gushaka gufata aya makuru. Vayo ubundi nkwereke. Aya makuru hamwe yo gucika nta kintu na kimwe mu. Ya Ego kirapfuye. Iki kirapfuye. Ito. Iyo iki kirapfuye. Ndamuciye kuja. Kamerama, ubundi ibintu byose byarangiye. Turabafasha. Amakuru twari dukeneye n'aya ngaya. Igisigaye no kwajana hehe? No kwajana mu buyobozi. Igisigaye ni ubuyobozi. Twabafashe none. Yesu we kiravunitse. Ubu turabifatiye. Kiravunitse. Ubwo niwe wari wirukanse. Babwira ngo mujye mugenda gake. Arimo aripfusha, arimo arababesha, arimo aripfusha. Uri muri kamera muri kiganiro kirangiye ngahanye. Jewe bisigaye no gutwara abantu mu buyobozi. Gutwara abantu mu buyobozi. Byarangiye. Mugende tugende.